naho yaba ari robo y'inyama aho waba uri hatadusaba gutega turakugeraho dushobora kuva ibatsinda tukagusanga igasanze tukuzaniye byo guteka dushobora kuva ibatsinda tukagusanga mu isatere ya kagugu twagusanga igacuriro twagusanga ku gisozi twagusanga ozaraturu ahantu bitatugoye cyane ko mba naragerageje gukora ibishoboka byose umwana amushakiraga transport igare agasimbuka akagera ku mukiriye ntimugire ikibazo muduhamagaraho muri mutuvugishaho muri tubagereho cyane ko n'abatari mu murenge umwe nuwo dukoreramo bari no mu yindi mirenge mu bwumvikane ku bijyanye na delivery rwose tuzabageraho ushobora kuba uri mu mujyi ufite restaurant twagirana imikoranire myiza tukakugeraho ushobora kuba uri Kimironko twakugeraho ushobora kuba uri Kimisagara twakugeraho biterwa nuko twumvikanye na ya delivery tujye kugukorera n'uburyo tuzayikoramo so rero abakiriya bacu kandi ari nabo shuti zacu za mbere twebwe nkatwe muri kindness nubwo twavuze byinshi ubusanzwe busheri yacu yitwa Kindness Butcher Limited tugenekerereje mu magambo y'ikinyarwanda ni hahiro ryiza ry'inyama nicyo bishatse kuvuga ni ibintu bijyanye n'ineza ni ibintu bijyanye n'ubwiza ubundi nicyo bishatse gusigura Kadutangiye tubasuhuza nshuti mukunzi wacu nshuti tubana ku biganiro byacu bya buri munsi tugwaye ikaze aho uri hose mu gihugu wiyumvemo ikaze ko tugukunda kandi uri uw'agaciro kuri twebwe uyu munsi ni uw'agaciro turashima Imana ko turi bazima nawe nimba utameze neza nakubwira ngo komeza kwihangana ubuzima bw'uyu munsi bushobora kuba butagenze neza ariko ejo ubuzima bukagenda neza ubuzima tubucamo mu bihe bigiye bitandukanye umunsi bikaba byiza ejo bikaba bibi ariko nakubwira ngo niba uri mu bihe bibi komera kandi wihangane icy'ingenzi ni uko uri muzima aka kanya rero ntago ndi njyenyine n'abatumiriye umutumirwa mwiza cyane agiye kutugezaho byinshi bigiye bitandukanye ntarababwira ibyo na agiye kubaganiriza reka mbanze muhe ikaze abasuhuze ubundi dutangire ikiganiro nkwaye ikaze mu kiganiro murakoze kuma ikaze mu kiganiro suhuje abantu bose bakurikiye iki kiganiro yego kandi nshimiye abampaye ikaze muri uyu mwanya wo kugira ngo tuganire kuri byinshi bitandukanye mu buzima bwa buri munsi busanzwe yego amazina yanjye nitwa Maniraguha Jean Paul nishimiye kuba namwe muri iki kiganiro murakoze cyane urakoze cyane Maniraguha Jean Paul ni muntu ki ni umugabo ni ingaragu muri make uradusobanurira kugira ngo dutangire tuziranye neza murakoze Maniraguha Jean Paul ni umuntu usanzwe tuse proma ndatangira mbabwira bimwe mu byo nkunda nyuma turaza kugera no mu byo dukora activities za buri munsi ubuzima butubeshaho kurya kwambara kunywa even n'izindi bezoye ziba zikeneye mu buzima bwa buri munsi so Maniraguha Jean Paul muvugana bakakanya ndatangira mbabwira navukiye mu karere ka Rulindo mu cyahoze ari prefegitura Kigali ngari ariko ubona akarere ka Rulindo intara y'amajyaruguru niho mvuka mu murenge wa Burega n'ababyeyi banjye ni uyu munsi batuye niho nize primaire niho nize turokomeye icyiciro rusange cy'amashuri abanza nyuma nza gukomereza mu majyepfo mu karere ka Ruhango soza amashuri yanjye 2008 nyuma yo gusoza amashuri nza gukomereza ubuzima i Kigali narimo afite ishuti z'abana batandukanye twiganye na n'uyu munsi bagihari bamfasha kwiyadabuta mu buzima butandukanye bwa hano i Kigali nanjye nkomeza kugenda ndwana no gushakisha icyatuma mbaho icyatuma nkora icyatuma ntera imbere mu mwaka wa 2014 nibwo natangiye gushakisha ntangira kwinjira mu bintu bya business dusubiye inyuma gato nari nakurikiranye
isomo rya mekanika automobile mu ishuri numvaga inzozi zanjye nzatwara imodoka amatraka akomeye ajya hanze imodoka z'imizigo biza no kumira nza kugira amahirwe yo gupasinga mbona kategori B ariko ibyo umuntu atekereza rimwe na rimwe ntago birangira ari byakoze naje kwinjira muri business ahari nkeka ko ari nk'ibintu by'umuryango cyane ko mu mateka yacu na n'uyu munsi papa aracyariho ariko twumva ko cyangwa tugaragaza ko yatangiye gucuruza afite imyaka 8 naje kwisanga muri business winjiye muri business uretse ya kategori ya utatwaye uravuga utereka ntangire business ama business watangiye ni iyihe ari yongera ngo usangize abadukurikiye nimba hari umuntu udukurikiye ushobora kuba ari umushomeri ushaka kuba yitinya ndakubaza niki nihe business watangiye ukirengagiza yuko ufite kategori ukirengagiza inzozi zawe ubundi ukavuga reka ninjire mu mwuga w'ubucuruzi nihe business watangiriyeho ya murakoze business natangiye yo business natangiye kuyikora 2015 ntabwo turi iyitsinde no bucuruzi bw'inyama natangiye ubucuruzi bw'inyama uyu munsi tuvugana nubwo navuze aho mvuka nkavuga ko narangije amashuri nerekeza I Kigali ariko ndanagira ngo nongere mbabwire muri location cyangwa se aho mbarizwa umunsi wa none mbarizwa mu murenge wa Kinyinya akagari ni Kagugu umudugudu ni Rukingo isatere y'abatsinda hafi aho na Kagugu niho naje kutangirira business naje gutunga ikibanza mbere yuko ninjira muri business naje gutunga ikibanza cyangwa se umugabane mu isoko rya batsinda nk'umunyamuryango nk'umunyamigabane menyanamo n'abantu benshi batandukanye ku bijyanye no guhaha kuri iyo business y'ubucuruzi bw'inyama keshi zihaha n'abantu baba mama abakobwa n'abagabo ni gake ariko nabo babibamo naje kugirana ubushuti nabo ubundi mu buzima busanzwe ndi umuntu uri sosiyare mbana n'abantu batandukanye abana abo tungana abanduta mu buryo bwo bwose gerageza kwisanisha na buri muntu wese uko yabameze uko ariko kose turabana naje kugirana ubushuti n'aba bantu bo muri iryo soko ntekereza ko ari nacyo kintu gisa nkaho cyampaye imbaraga ntangira kuganira nabo nkababwira ariko buriya mu ma weekend nkunda gukora ubutembere nkagiye mu byaro nkajya za Mutara nta kuntu najya mbazanira inyama ku giciro kiri hasi utarageraho ngaho kugira ngo ubone igishoro cyo gutangira wagikuye hehe kugira ngo ubashe kuba wakora wabone imigabane mu isoko aho rya Kinyinya okay kugira ngo mbone umugabane mu isoko rya Kinyinya jiste urumva nubwo nari naratangira business ariko haruko umuntu agira saving swati nko mu mashuri urumva ko muri ntago nasoje ishuri ntago nasoje ishuri mfite zero fra ubundi business nuko nabitangiriye wenda ndangije amashuri ariko business ni ikintu nakoze kera kuva mu bwana bwanje ndagira ngo mbabwire ko ubucuruzi ushobora kubukora wiga ushobora kubukora ukorera leta ushobora kubukora uri umukozi w'Imana uri umupasteri uri umupadiri uri umushehe ubucuruzi iyo wabutekerejeho neza urabukora kandi ukabafatanya n'ibindi so by'inyuma gato ni amateka maremare ariko ndabivuga ndabinyuramo natangiye niga mu wa gatatu secondaire aho nakagura uruhushya buri weekend nageragezaga kwaka uruhushya cyane ko nari mfitanye ubumubano n'abayobozi nk'uko nabibabwiye babwira ko ngerageza kwisanisha na buri wese nta kindi nakiraga uruhushya amafaranga bamaga yo kurya ntago nayaryaga ku ishuri bimwe bita deposhe bahabana ahubwo nge narayafataga nkaka uruhushya nkajya kuyaranguza ahantu ku nganda zikora ibintu by'amandazi amafari n'ibintu nk'ibyo bitandukanye nkagirana ubumwe n'umukatiniya wacu mu kigo akambwira wowe uzarangura amandazi ku gishoro cyawe tuzagabana inyungu ibyo byarankurikiranye mu ishuri uri wese uri hano wenda cyangwa se mbona ashobora no kumva ko bisekeje cyangwa se bitangaje
ni ibintu nafataganya no kwiga wenda ntekereza ko ishoko byarana affecte amashuri yange bigatoma nakomeza kwiga ngo ngire kure nk'abandi ariko uyu munsi nabwo ntashobora gutesha agaciro kuko birimo umugisha wanjye utagiye kure ni gute bakwemeraga kwinjiza ubucuruzi mu kigo kandi rimwe na rimwe umunyeshuri abatemere kugira ikintu yinjiza mu kigo cyerekeranye no kurya nkuko nabikubwiye the first nasohokaga ikigo natsuruhushya hanyuma ubwo bucuruzi n'ubundi kantini ye w'ikigo yagombaga kunyakira mbere y'uko ngira ibyo ninjiza mu kigo uko ntibyari byemeye na makosa n'undi muntu wanyumva hano ukiri muto umwana ukiri ku ishuri umwana ukirimo gushaka kugira ibyamenya hari ibyo agomba kwitondera kandi atagomba kuvanga cyangwa se kubangamira amahame y'uburezi ahabwa ubwo icyo gihe katiniye byasabaga ko nyine agomba kuza kunyakira hanze y'ikigo agafata ibyo naranguye kugira ngo akurikirane ubucuruzi bwabyo nanjye nkakurikirana iki amasomo nibwo buryo nabikoragamo unyumva ataza kumva ko naba narabayeho nkora ibinyuranye n'amahame y'uburezi murakoze hanyuma urumva wabitangiye uri muri Troncome warakomeje paka narakomeje ngeze mu wa kane urumva umwana ugeze mu wa kane akesha bamaje no gukura babyo bamaje kumugira icyizere ngiye kwiga mu Ruhango n'ubundi icyo gihe ikoranabuhanga ryari ritaraza ku rwego ruri hejuru kunyuza amafaranga ku makonte y'ibigo twari tugifite uburenganzira cyangwa se uburyo bwo kuba umwana yahabwa minerval akagenda akayishyura ku kigo bakamuha borudoro bakamuha resi y'uko yishyuye iyo bampaga minerval rero natekerezaga ko na cya gihe ndi muri Troncome nabikoze nafataga amafaranga n'ubundi nkagerageza kwakura uruhushya nk'uko nabibabwiye nge nkunda kubana n'abantu aho ngeze ntabwo nshobora kumara icyumweru ntaragira sosiyete mbamo n'ubundi minerivari bamaga niyo nakoreshaga naragendaga nkakura uruhushya nagera hanze y'ikigo nkamenyana n'umuyobozi w'umudugudu tukabishuti kuri ya mafaranga nkamubwira ashakira umuntu utuye ufite ingwate utari igisambo nkamugurira igare muri minerivari ariko buriya hanyuma tukagirana amasezerano igihe igare nzagera gute nzarisubizwa cyangwa se tuzarigurishiriza ubwo nuvuga ngo nishyuraga minerivari kugira ngo bampe birote kugira ngo uhabwe ripoti byagendaga gute kandi utarishyuye minerivari ni ukuvuga ngo nakoraga nk'umwana utarishyuye minerivari utazahabwa na ripoti ariko urumva ko juste narakoraga kopi zanjye hari abagakosora amanota nkayabona bagakora ripoti ariko kugira ngo nzayihabwe bikansaba kunishyura nanjye rero narataimingaga ku buryo mu gihe cyo guhabwa ripoti avaho nk'iminsi wenda nk'itanu nakoreshaga uburyo cy'igare ndisubiza niba igare narariguze ibihumbi 70 rimverisi 500 ku munsi urumva ni ibihumbi 15 mu kwezi urumva mu mezi atatu ni ibihumbi 45 wenda nabaraga ko nzakorera 40 nkarikoreshamo ibihumbi wenda 5 hagasigara 35 na za komisiyo n'iki hagasigara 30 urumva ibihumbi 70 mu mezi atatu byabaga byungutse ibihumbi 30 ryagari nkagira gute nkarigurisha nkarisubiza kandi ryabaga rikiri rizima then nkataha muri vacance nishyuye minerivare mfite inyungu zanjye niba ikeye ubwenge babugira hanyuma role model wabirebeyeho ukavuga ati ibi bintu nanjye nabikora nicyo gitekerezo cyo kuvuga ngo reka ntangirire mu ishuri ntangire savinga muri ubu buryo ntangire gukora kugira ngo nzarwanye ubukene icyo gitekerezo wagikuyeho si tuko ndi ko wari umwana so nibirebire burya bitangira kare baravuga ngo umubyeyi agomba gutoza umwana we inzira akiri muto kubatoza gukora batazi impamvu yabyo ariko bikazaba ibintu biba ibyabo n'ubundi nuko ntagiye mu bwana turi abana twakunze korora twakunze kwiharika twakunze gusaba ababyeyi kujya kujonjora ibishyimbo bahuye nabi ibyo dukuyemo bakujya bakaduha amafaranga n'ubundi ni ibintu nakuranye ikindi ntekereza ko ari amaraso y'umuryango ni ibintu nakuranye nta muntu nigiraho ku bijyanye no gushaka amafaranga gusa uyu munsi hari abo ndeba hari ibyo mbona hari aho mbona abandi bavuye aho bavuye n'aho bageze ariko ntekereza ko icyo gihe nyiri muto ni ibintu byari bindimo nubwo buzima nabayemo nuko nasoje amashuri mfite provisoire mfite n'amafaranga ntangira kubaho gutyo ndagenda nshaka uburyo ki y'amafaranga yabyaza umusoro ariko mbere ho gato ko ntangira no kwikora 2014 2011 2012 nakoze akazi bisanzwe gukorera abantu
nakoze muri dayari aho bita kwa Milton ku Kinamba mu bijyanye n'amata ayo mafaranga n'ubundi nari nyafite ashika mu 350 niho nakuye bwa bushobozi nakubwiye bwo kugura umugabane mu isoko rya Batsinda aho bita koteka ni koteka mu magambo y'imini koteka Batsinda niho naje gukura ayo mafaranga niho naje kumenyanira nabo bantu dusimbutse nihuse ngarutse rero uburyo ninjiye muri business y'inyama niho natangiye kumenyana nabo bantu najya muceze butemewe hari imodoka zaba zifite ibyangombwa byo kwambukiranya uturere iyo najyagayo rero nanjye nagiraga gute murabona ngo mundangurire bya biro byanjye kuko n'ubundi bamagara ifite inshuti zanjye bya biro byanjye nkabizana ni biro 20 nabiranguye ku mafaranga make nkabicuruza no ku mafaranga makeya noneho ndi buvuge nihuta naje gutangira kugira ibibazo inyama nzanye niba nzanye biro 20 n'ubundi nkaza uko nabizanye nabifunze muri zambaraje uzanza n'ibiro 3 uzanza n'ibiro 2 uzanza n'ibiro 4 harenzaho n'abashobora kugura batarantumye ba bantu rero ndengerejeho cyangwa bya biro ndengejeho nteganya kubigurisha byarangiraga ngiye kubicumbikisha muri bagenzi banjye n'ubundi hari ubucuruzi bw'inyama hafi y'isoko hari ababikoraga haje kuvamo umuhungu umwe witwa Sindayiga Jean Paul ubwo tukanagirana n'isano ry'uko twitiranwa akambikira abandi bakanga kumbikira ageze haranganiriza namwe ariko Jean Paul ko umaje kugira abakiriya ibintu byo kujyaza uzana inyama ukazibika ejo bana kugambanira abandi babikora bakugira n'amashyari emera ufungura umuryango nkatwe twese hanyuma ujye urangura nkatwe twese nugira n'amahirwe nabo bagutwaza ujye ugenda urangurire yo ahubwo natwe uzuturanguze kuki ku mabusheri yacu nuko ninjiye mu bucuruzi bw'inyama nabwinjiyemo 2015 uko niko nagiye ngenda nzamuka ubucuruzi bw'inyama ndabukora bigoranye ndabukora ngenda mbimenya 2018 ahasatera 2019 nza kugira amahirwe yo gutekereza no kubona ntangira noneho gutekereza no kuba nagira ikintu ngura nk'ubutaka mu mujyi wa Kigali ubutaka nza kubugura mbubamo ubutaka ndabwubaka uyu munsi mbufitemo inzu nyibamo ndakomeza ndakora kugeza na n'uyu munsi hari ibintu byinshi maje kugeraho hari business zindi ya busheri yaje kubyara uyu munsi haje kuvukamo brangeri ako na ya busheri gihari na ya busheri iracyahari ya iracyahari naje kuyameliora nza kugera ku rwego abandi bavuga ngo turebere kuri runaka abandi bakivuga kugura igikoresho kigendanye n'igihe ari uko nanjye nakiguze baranzi batsinda baranzi mamaze igihe nsa nk'uwahavukiye n'uyu munsi uwashaka kunsura uwashaka kumpamagara uwashaka kugeraho nkora hari n'abahanyumva hari n'abari bunyumve cyangwa bambona tuvukorana ikiganiro cyangwa tuganira kuri ubu buzima bwa business baba hazi ntabwo nshobora kuvuga ibidahuye n'ukuri business rero y'inyama narayikomeje ndayikora na n'ubu ndacyayirimo ndacyanayikomeje kuko ni ibintu mu buzima bwa buri munsi abantu dukeneye wiyumvamo niyumvamo ya n'akazi kanjye ni ikintu nakunze kubwira abantu naho twahurira kuri business nasize umukozi bigasaba ko umukiriya avuga ngo uri bunyakire nta wundi unyakira niyo naba nambaye costume y'umweru niyo naba ndi mu modoka ihenze nk'umuntu uzaho navuye naho ngeze ntegetswe kuvamo nka kwakira kuko n'ubundi bya bindi mbaye mu bwa buzima ndimo n'ubundi niyo surusi niho mba narabikuye ndi umuntu uri ukunda abakiriya nubwo rimwe na rimwe tuba muri byinshi ntitubabonera umwanya ariko ikintu cya mbere umukiriya ukuzaho kaza kuguhahira akakubwira ngo ndagukunda nkuyumvamo akuzaniye amafaranga atari byo bintu ugiye kumuha uzamuha agaciro ahantu ariho hose ubu rero business y'inyama ndacyayikomeje ndacyayikora yaje kubyara brangeri nayo irakora imeze neza ndategereza ko no muri uku kwezi hari ibindi bishobora kuvuka kuri ibyo byose bikomotse kuri iyo busheri bikava kuri busheri bikajya kuri brangeri igafatanya na busheri uyu munsi bikabyara ibindi nabyo ndimo guteganya gukora nta kibazo rero business nyirimo neza kandi n'undi wari we wese wakenera yanyegera yangisha inama namwigisha njye nkunda ko abantu dutera imbere twese tugafashanya hanyuma ni iki kintu ukorera abakiriya bawe ku buryo bakwishimira buri wese akavuga ati nkeneye kujya kugurira Jean Paul ni innovation ukoresha kugira ngo umukiriya ukuganye ataha yanyuzwe na serivisi wamuhaye ya nkuko nari mbivuze business twazitangiye dusa nkaho twakira abantu neza tukabaha serivisi nziza ku buryo bigera kuri rwa rwego umukiriya atanareba ku byumuha ahubwo akavuga ngo kanaka nkurikije ukuntu yanyakiye neza bwa mbere bwa kabiri ngomba kujya kwa runaka
ikintu nakunze gukora nabivuze nyitangira navuze ko ngerageza kwisanisha n'abantu iyo ngeze mu bapasiteri mbo mu pasiteri munyumve neza ntago ari uburyo bwo buryarya cyangwa se bwo kwihinduranya iyo ngeze mu bapadiri ntora umuco wabo ari akantu gato gasekeje uyu munsi mu ndimi zikoreshwa hano muri East Africa harimo icyongereza harimo igiswahire n'igifaransa gake ariko cyane cyane icyongereza n'igiswahire mu by'ukuri ahantu nize sinigeze niga igiswahire ariko uyu munsi agaswahire gashobora kunyambutsa umupaka gashobora gutuma numva ibiganiro by'abandi bantu twicaranye gashobora kumfasha kwakira umukiriya gashobora kumfasha guhaha gashobora kumfasha ubuzima bwa buri munsi ndagafite nta kindi kintu cyatumye menya igiswahire no kubana n'abarundi hano ku Kinamba nabanye n'abarundi b'abashoferi bakajya banembereza tukajyana Uganda ariko kubumva byatumye hari ikintu menya so rero nkuko nari mbivuze ikintu cya mbere njyewe mbana n'abantu ngerageza kubana n'abantu n'ubu n'uyu munsi tuvugana iyo umuntu dusabotanye hakabaho ibintu byo kutumvikana ndagenda nkicara nkareba ariko ninjye bamukoreye ikosa ejo nkajya kumushaka wa muntu tukiyunga urumva kuba mu isatira abatsinda kuva 2010 ubu n'ubundi natangiye kuba 2015 ko 2012 narahabaga nta muntu turagirana ikibazo mu isibo ngo turigane twashwanye twafatanye mu mashati mu mudugudu ntawe turaburana mu kagari ntawe turaburana ntabwo ari uko ndi mwiza kurusha cyangwa se abandi bambereye beza ahubwo ni bwa buryo bwo kumenya ko ubana n'abantu ugukosereje ukamucira bugufi ugukosereje rimwe na rimwe ukamuha n'imbabazi atarazi gusaba byaje gutuma rero abantu banyiyumvamo nanjye gukora business biranyorohera uyu munsi rero nta kibazo mfitanye n'abaturage baho ni ahantu ntuye ni ahantu ntifuza kuva ni ahantu nifuza kwagurira ibikorwa byanjye cyane ko burya nigeze no kuhakenera ntarakora business ariko mfite uwo mugabane ariko nta mafaranga mfite nifuza ko rero nahazamukira kugira ngo wenda bibere n'isomo undi uwo ari we wese ushobora gucika intege z'ubuzima uyu munsi arimo butagenda neza hanyuma icyo nongeraho uyu munsi cyakuze cyangwa se gisigaye noneho cyarasumbye ibindi muri business naje gutekereza abase ko uyu munsi gukora business y'ubucuruzi bw'inyama bisaba ko uguma muri business ukamenya uko wakira runaka akunda kumuha inyama zimeze gutya runaka akunda izi ndareba ndabase nzakomeza gukora business n'indi business nzakora birashoboka ko ejo nagira ikindi gikorwa ni igiki nakora kugira ngo ubucuruzi bwanjye butazaraninga butazasubira inyuma mu gihe naba nakoze ntabonetse mu kazi ndagenda ndicara ndatekereza nta muntu nagishije inama cyo kuza Imana itugira inama iradufasha mu mitekerereze yacu rero ngo noneho ngiye guhindura strategy ariko bya bindi nakoraga ntabiretse shaka abana bato bakiri bato badafite ibibazo byinshi badafite ibibatwara kwa badafite ibibakosoma bya hato na hato ntekereza ko abakozi banjye uyu munsi tubanye neza nanabakuye kuri etape yo kwitwa abakozi ubu ngubu ni abavandimwe nababwiye ko bikorera ko bakora kugira ngo babeho icyo nongereye rero muri business nongereyemo ikintu cyitwa uyu munsi wa none ku isoko ry'umurimo ikintu cyitwa karite katite na discipline cyangwa se mu rurimi rw'icyongereza customer care ngo natekereje ko umuntu naza nkamuha ibintu byiza byuzuye nkamwakira neza nkongeraho no kugira isuku azaza nubwo atazansanga muri business nk'umuntu yamenyereye aza niduhura azamwe ariko nubwo ntagusanze banyakiriye neza bampaye ibintu byiza bampaye ibintu byuzuye uyu munsi rero ibyo bintu byaramfashe kuko nabyinjijemo team dukorana bategetswe cyangwa se basabwa kwakira abantu neza mu buzima bwa buri munsi akazi karagenda neza bikanyorohera nkakora n'indi business kandi babakiriya n'ubundi ntaragiye yego barankumbura ariko nanone barabanga nubwo tutakubona za serivisi watumenyereje turazibona ya magambo meza batubwira gutwakira barayatubwira bya bintu baduhaga byuzuye barabitubwira nicyo kintu gituma umunsi business nyikora kandi nkaba numva nyikomeje hanyuma abakozi ukoresha kugira ngo babe bakwigiraho gutanga customer care ku bakiriya wafashe igihe cyo kubaha amahugurwa runaka kugira ngo babashe kunoza akazi nk'uko bigomba bo ku kijyanye n'icyo kibazo umbajije urakoze cyane buriya amahugurwa akorwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi amahugurwa navuga ko mvuze ngo sinayabahaye naba mbeshye narayabahaye ko nanjye nyabaha mu buryo ntateguye cyangwa se ntazi ko ari byo ndi gukora ikintu cya mbere
buriya mbere yuko umuntu amahugurwa mbere yuko wigisha umuntu ikintu muzamanze mugirana umubano zamanze umufata umwiyegereza umenye ingeso ze amenye ingeso zawe nuko uvuga ngo naramanje mbafata nk'abantu bishuti zanje ndamanza mbereka ko ari ishuti zanje kandi koko byanyabyo nuko uvuga ngo uyu munsi ntago bingora iyo mbabwiye ngo turatanga serivisi gutya biragenda gutya twakira abantu gutya ibyo babyikira mu kazi n'ubundi amahugurwa bayakoreye mu kazi urebye twaramanjije tubishuti twiyumvanamo tugirana umubano nicyo kibamfasha uyu munsi nicyo gituma banyumva ukoze ikosa nkamuhana ni nka kwakunda umubyeyi afata umwana akamucisha akanyafu akamukubita yamara kumukubita akamuterura ati cirahangaha ati ninde ugukubisa ati ntago nzongera umwana mukongera mu gaseka ntago ngiye abakozi banjye umunsi mbafata nk'abakozi uyu munsi umuntu wese ufite abantu akorana nabo yumvireho abimenye abyige nufata abakozi nk'abakozi bazumva ko bagukorera ariko nubafata nk'inshuti zawe ukabibutsa ko ibyo bakora ari ukugira ngo babeho atari ukugira ngo ubeho barabyuka bakaza bagakora kugira ngo ya mafaranga make cyangwa se menshi bahemba azagira ibyabafasha bakumva ko ibyo bagiye gukora biri mu nyungu zabo ukabiyegereza ukabagira inshuti zawe bagukorera akazi neza nugiye gukora ikosa cyangwa n'uwari koze umutima uramurya bati siko bosi tubanye neza we nita bosi wanjye iri kosa nkoze akumva biramubangamye ariko numufata ukamukanga ukamuhabura nibyo bya bintu usanga batangiye guca migani hano iwacu mu Rwanda ngo nta ubura shebuja burasi nta ubura ibintu nk'ibyo so rero nicyo kimfasha bavuga ngo nta ubura sebuja abura nyina abura nyina kuko urumva iyo uvuga ngo sobuja iyo watangiye gufata umuntu nka sobuja nuko iyo abagufata nawe nk'umukozi bivuze ko n'undi muntu wari wese rero mwatandukanye nawe yagufata nk'umukozi umukoreye akazi ariko iyo umukozi wawe yatangiye gufata nk'umuvandimwe wawe nk'umubyeyi we nk'inshuti ye abavuga ngo ndamubaramo ibintu bibiri ni umukoresha wanjye ni inshuti yanjye undi muntu twajya gukorana yazambera umukoresha ariko ntiyazambera inshuti ngiye ikintu cya mbere nakoze rero ni ugufata abantu dukorana nkabashakamo ubushuti kandi buririyo ubushuti butari ubw'uburyarya butari ubw'akazi aho ashobora guhembwa ibihumbi ijana ku kwezi akambwira ati ngewe nyine kugura ingurube y'ibihumbi 200 kuko namaje kumenya imico ye nanjye ameze imico yanjye hamuroke ndakuguriza ibihumbi 200 nzabigukata mu mezi ane ari imbere nzagenda nkukata wenda venisek agataha akajya iwabo nka mu rushya akagenda akagura ingurube y'ibihumbi 200 urumva uwo muntu ntabwo dushobora gutandukana niyo yakoze ikosa nkamubwira nabi ariko yibuka ko hari ibyo njya mukorera hari icyo namufashije nuko tubana nuko mbafasha ikintu nakubajije abakiriya uburyo bakuganamo bakwisanzuraho hari imbogamizi runaka uhura nazo mu kazi bigendanye n'imikorere yawe cyangwa se n'imikorere y'abakozi bawe ya iyo urakoze umbajije ikibazo cyiza urakoze cyane uri umuganirizi mwiza cyangwa se uri umuntu uganira n'umuntu neza ndagushimiye kumbaza icyo kibazo ni ikintu abantu bamwe na bamwe dukora business abantu bamwe na bamwe dufite abantu tubana nabo turi ahead yabo tutajya twibuka ndagira ngo nkutangarize ko ntabwo biba byoroshye gukora business mu buryo bumwe cyangwa ubundi kugira ngo nkubwire ikijyanye n'ibyo ngibyo ndabanza gusaba imbabazi cyangwa se kwiyegereza ku bakiriya banjye bambabarire cyane uyu munsi wenda bo tutagihura cyane ntago ari uko nabanze si bya bindi bamwe na bamwe turahura ngo wabaye umubosi ngo warakize ariko iyo abimbwiye nubwo ntamusubiza umutima urambwira ngo ibuka ko ibyo akubwira bibaye ari byo koko hari uruhare yabigizemo yakubereye umukiriya kandi ari umusaracyaza ndagira ngo abakiriya banjye inshuti zanjye banyumva bambona kuri iki kiganiro mbasaba imbabazi cyane cyane abaturage babatsinda abakora bizinesi z'ubucuruzi amaresitora utubari muri iki gihe gitambutse nko kuva mu guhera muri uno mwaka nagize ibintu byinshi byo kwagura bizinesi mu buryo bwo gukorera ahandi cyangwa se gukorera ikindi kintu cyangwa amafaranga ntabwo ari ukwirara ntabwo ari umudamararo ntabwo ari ambiyase yindi ntabwo ari uko nageze iyo njya buri gihe duhora dushaka kugenda kugira ngo n'abazadukomokaho bazakomerezeho bambabarire cyane ntabwo kuba narimo kuboneka ari uko nabanze kandi vuba ndaza kuboneka mbaho umwanya uhagije cyane cyane muri bizinesi y'ubucuruzi bw'inyama ndabasaba rwose banyihanganire hanyuma warumbajije ngo imbogamizi mpura nazo ni izihe imbogamizi mpura nazo harimo kuba ari umukiriya ushobora kuguhamagara yakumva udahari akishyiramo ko
ya serivisi wamuhaga atari buyibone ndagira ngo abakiriya banjye batangarize ishuti zanjye bakomeze bangane bakomeze bageraho nkorera ubucuruzi bw'inyama rwose hari abana natoje nababwiye uko twakira abakiriya nababwiye uko dufata abakiriya kandi ugize ikibazo amamagare nzamwitaba naba ndi mu rusengero kireka hari icyana koze imana izandinde kugwa mu byaha byatuma wenda shyirwa mu maboko y'ubutegetsi bwambuza wenda cyangwa se bwamfunga ku kijyanye na telefone ariko byaba saa sita z'ijoro byaba ku manywa naba ndi mu rusengero ntabwo mbujijwe kwitaba telefone n'umamagara nzasohoka ntabwo imana izandeba nabi kuko iziko byose babifatanyiriza hamwe kuza n'ibyiza kuba naje gusenga ndatanga ituro shobora gufasha utishoboye nuko nitaba wa mukiriya nkamuha serivisi aho naba ndi hose abakiriya mumvugishe ndaje mbashyiriho kontakite wenda bamwe nzanaziba hano ku kazi mumvugishe hari konabure wakira abana wakira abakiriya neza hari Jean Claude Sabimana dukorana ushinzwe gutanga serivisi mu bijyanye no gutunganyiriza inyama abakiriya nuko nabo narimbabwiye witwa Nigena Faina nabo ari mu bashinzwe kujira amafaranga abakiriya bishyuye abo bantu rwose nanjye ubwanjye uyu munsi nabaha amanota baritwara neza barakora akazi neza bakira abakiriya neza naho bibeshye ntibakira abakiriya neza abakiriya baba babarire buri munsi duhora twiga buri munsi duhora twitoza ariko icyo cyo nuko bizagenda biza bikarusha aho kuba byiza imbogamizi ya kabiri iba kuba kubona nita abakozi ariko uyu munsi nge ntagiye agaciro nk'abakozi ahubwo magaciro mba agaciro nk'abavandimwe banjye nuko iyo umukiriya amamagaye akambura birabagora kumwakira ariko bagakora ibishoboka ntekereza ko nabyo birimo kugenda bikosoka ariko abakiriya batubabarire batwihanganire bakomeze batugane ya serivisi Jean Paul natanze mba nasize Claude akayitanga za serivisi natangaga Faina Nigena bahari akazitanga ku kijyanye n'ibyo kugira ngo mitena nahasozereza ndagira ngo mbibutse ko ibijyanye na delivery ku bakiriya naho yaba ari robo y'inyama aho waba uri hatadusaba gutega turakugeraho dushobora kuva ibatsinda tukagusanga igasanze tukuzaniye ibyo guteka dushobora kuva ibatsinda tukagusanga mu isatere yakagugu twagusanga igacuriro twagusanga ku gisozi twagusanga ozaraturu ahantu bitatugoye cyane ko mba naragerageje gukora ibishoboka byose umwana amushakiraga transport igare agasimbuka akagera ku mukiriya ntimugire ikibazo muduhamagaraho muri mutuvugishaho muri tubagereho cyane ko n'abatari mu murenge umwe nuwo dukoreramo bari no mu yindi mirenge mu bwumvikane ku bijyanye na delivery rwose tuzabageraho ushobora kuba uri mu mujyi ufite restaurant twagirana imikoranire myiza tukakugeraho ushobora kuba uri Kimironko twakugeraho ushobora kuba uri Kimisagara twakugeraho biterwa nuko twumvikanye na ya delivery tugiye kugukorera n'uburyo tuzayikoramo so rero abakiriya bacu kandi ari nabo shuti zacu za mbere twebwe nkatwe muri kindness nubwo twavuze byinshi ubusanzwe busheri yacu yitwa Kindness Butcher Limited tugenekerereje mu magambo y'ikinyarwanda ni hahiro ryiza ry'inyama nicyo bishatse kuvuga ni ibintu bijyanye n'ineza ni ibintu bijyanye n'ubwiza ubundi nicyo bishatse gusigura so rero muri ubwo bwiza muri iyo neza muri ibyo byiza twiteguye kubaha serivisi zose mudasaba nk'abakiriya bacu hanyuma umwihariko wa busheri yanyu nzi neza ko mukishijwe n'izindi busheri ni uwuhe mwihariko mugira uretse iyo customer care wenda idafitwe n'abandi bantu undi mwihariko mugira ni uwuhe mugira inyama z'amoko yose mugira amafi mugira uradusobanura muri rusange umwihariko wanyu ya ku kijyanye n'umwihariko wacu ubundi nigeze kubivuga mu kiganiro hagati ko hari abantu benshi bakora business z'ubucuruzi bw'inyama hariya bagiye batwigiraho nimbivuga n'uzanyumva ahakorera rwose akavuga ko nabeshye azaza mbeshyuza ubundi ikintu cya mbere dukunda icyo nakita innovation bimwe mu by'abantu bita kwangiza kwaya gupfusha ubusa wasize irange wenda rimwe mu gihembwe ngo ariko Jean Paul nawe ngo rwose ngarangiza firigo ishaje wagurishije wazanye shyashya ariko ishaje ngo ntikora ikintu twihariye cya mbere nuko dukunda ibintu byiza dukunda gukorera ahantu hasa neza dukunda kwambara neza dukunda isuku buri kimwe cyose usanga kiri ku murongo kandi duhora dushaka kuba imbere mu buryo bwo gukorera ahantu heza bwo gutanga ibintu byiza icyo waruvuze ku kijyanye n'inyama
jiste birumvikana ndategeza ko mu isatire yabatsinda uyu munsi ntabwo naba mbeshye niba hari bushere umunani zihari nshobora kuba ndi muri bushere ebyiri z'abantu bahamaze igihe bivuze ko abahari uyu munsi hari abashyashya hari abahamaze iminsi ariko nshobora kuba narahatanze barimo kuza mu kazi vuba ibintu bijyanye n'ubucuruzi bw'inyama nubwo tubikora twese ariko ntabwo tubikora ku rwego rumwe habamo kureba ngo ese karite iyo tuvuga karite ni inyama nziza ni inyama abeshi izo bita inyarwanda akeshi ntidukunda kubaga izi ntidukunda kubaga aya matungo asa nkaho ari amatuburano ni tuvuga amatungo y'amatuburano nizi nka zitanga amata ni ibintu bisa nk'ibyo akeshi turacyari ba bantu bakora n'abantu mu mabagiro ari bajya kugura amatungo bajya kugura amatungo mu byaro zabyumba mu misozi inka zirisha inka zarishije ishinge inka zarishije umubirizi zarishije urubingo inka zarishije umwisheke umubemba furo ubwatsi nk'ubwo inka zariye ziba zifite inyama nziza kuko ubwazo ziba zifite ubwirinzi nta burwayi ziba zifite kuko ntizivurwa n'imiti yo mu mafarumasi ubwazo zivurwa n'imiti zirya mu byatsi turacyafite abantu nk'abo rero dukorana nabo mu mabagiro uyu munsi ndakorana n'uwitwa Jean Damascene Munyawera ubagira hano muri Sabani ni umugabo mwiza cyane akunda kujya kugurira inka za Kibuye za Ruhengeri za Byumba agira inka nziza z'inyarwanda cyane rwose mba numva nta n'icyantandukanye nawe tubanye neza andanguza neza umukiriya wariye inyama zivuye muri Kindness Batch Limited ibatsinda hafi aho muri Rompuwe iruhande rwa Forza Betting ugikata muri Rompuwe uzamuka nk'ujya ku isoko niho tubona aho neza muri ako karopu hari etaje yanditseho Shukuru Plaza ugeze aho ngaho uhita ubona busheri uwo mugabo niwe dukorana aduha ibintu byiza natwe rero tukabigeza ku baturage ibyo nabyo biri mu mwihariko si ibyo gusa dufite ubucuruzi bw'inkoko inkoko z'inyarwanda inkoko zatoye inkoko zariye ibyatsi inkoko zitari intuburano ni intuburano turazifite inkoko z'inyama kuko hari abazikunda hari abavanga inyarwanda ngo zirakomera ariko ni intuburano turazifite inyarwanda turazifite ushaka inkwavu urazihasanga ushaka inkoko zibaze urazihasanga ushaka inkoko nzima turaziguha ikintu tudacuruza muri busheri yacu ni ingurube ibyo abantu bakunze kwita ibenzi ariko n'utubajije ntabwo byatubuza kumurangira kuko ni amahitamo yo guhaha ibyo ashaka hafi aho hari amabusheri azicuruza turamurangira ko hari runaka ajyaho ariko ikintu kidashobora gukandagira muri busheri wacu ni inyama z'ingurube kuko ntabwo tubikunda ntabwo dukunda kuvanga izo nyama dufite amafi ari fresh bamwe bakunze kwita ibyo bita aquarium amafi ari fresh mazima tubaga aho ngaho mureba dufite amafi y'ubwoko bwose dufite inkoko z'ubwoko bwose inkwavu inka dufite ihene turabaye ihene uyu munsi ihene ziri fresh zimeze neza nta kintu ushobora gushakira muri Kindness ngo ukibure uyu munsi ikindi kintu dufite nk'umwihariko ntushobora kutwaka serivisi niyo byaba saa sita z'ijoro tubyutsa twe turabyuka cyane ko nkorana n'abana b'abasore tunabana rimwe na rimwe niyegereza bakaba mu bikari byanjye tukararana abo bantu bahamagaye saa sita z'ijoro barabyuka bahamagaye saa cyenda zo mu gitondo barabyuka ikindi kintu iwacu ntabwo uzasanga inyama zabuze dukora komande ku buryo inyama zishira izindi zihari dukora komande ku buryo inkoko zishira niba dufite inkoko 20 muri firigo iyo hasigayemo inkoko 5 dukora komande ku buryo zaza 5 mu gihe turi kuzigurisha izindi zahageze uwo ni umwihariko wacu ikindi tubana n'abantu neza dukorana n'abakazi nta mashyari nta mutima mubi utwatse serivisi mugenzi wacu turayimo nta kibazo ni wo mwihariko wacu ndabikunze cyane ku buryo udashaka kubyumva kuko ni hake wasanga izo serivisi amoko y'inyama inkoko inyama z'inka inyama z'ihene inkwavu ubwoko bwose ni ukuvuga rero ntitudatinze ni iki wabwira nk'umuntu udukurikiye ushaka kwinjira mu mwuga cyangwa se mu bucuruzi bw'inyama ni izihe mpungenge wamumara niba bishaka niba bikunda wamumara izihe mpungenge ubungubu kugeza ubungubu ndatekereza undeba cyangwa se ubyumva ntabifate nko guhagarara cyangwa se nko kwiyemera ntagari ubwiyemezi hari abantu benshi bansanze mu mwuga w'inyama twaraganiriye nabahaye inama hari nabo nabisanzemo bacika intege kandi aribo banyigishije babivamo nongera njya kubashaka nanjye mbagira inama zo kugaruka
namara abantu impungenge ko ubu ngubu ikintu icyo ari cyo cyose kugeza ubu hano iwacu mu gihugu even no muri East Africa iyo mvuga mvuga n'abaturanyi ndagira ngumbwire ko ikintu icyo ari cyo cyose uzakora ukagishyiramo ubunyangamugayo ukagendera ku mabwiriza leta iduha niba leta yavuze ngo ntidushaka gukatisha imihoro itunganye inyama ntidushaka gukatera inyama ku biti nk'uko byahoze ndagira ngo uyu munsi nkutangarize ko ibyubahirije ukabyumva nta hantu leta muzagonganira nusora neza nta hantu Rwanda Revenue izagufungira umuryango ariko nusora nabi Rwanda Revenue irazira gufungira nigufungira umukiriya wawe akaza arajya ahandi najya ahandi baramwakira neza kurusha uko wenda banamwakiraga ntazagaruka ikintu cya mbere nakangurira abantu cyangwa se nabwira umuntu wese ushaka gukora ubucuruzi bw'inyama ibitari nakuri iki kiganiro yanshaka tukaganira nkamugira inama niyo waba ushaka ngiye gufungura umuryango iruhande rwanjye rwose ndakwemerera ni inama ndaziwa kuko hari ikintu namaje kumenya neza iyo ubyaye umwana umwe uramugaburira ukamwambika ntago iyo ubyaye umwana wa kabiri bivuze ko wawundi agiye kwambara ubusa cyangwa se agiye kubura nawe agomba kubona ibimwambika agomba no kubona ibyarya bivuze iki rero iyo mfite business nyikora ntago bigomba kuvuga ko wowe niba uyifunga iruhande rwanjye ngomba kukurwanya ngomba kukumenasa ngomba kugutesha umutwe kuko ni ukuvuga ngo Imana yaguhaye ubushobozi bwo gufungura business iruhande rwanjye hari uburyo iribuza n'abakiriya nawe bakaza bakaguhahira bivuze ko rero njyewe nta muntu ntagira inama ikindi namara impungenge abantu baze bacuruza inyama na nziza niba ufite firigo y'amafi wivanga n'inkoko wivanga n'inka gura firigo y'amafi uyishyira ukwayo niba ufite firigo y'inyama z'inka gura firigo ukonjesha neza ukonjeshemo inyama neza mu buryo bwagenwe niba ari firigo y'inyama z'ihene ni firigo y'inyama z'ihene niba ari firigo ushyiramo inkwavu wivanga ibintu umukiriya naza akakubaza ngo urukwavu ni ruhe wafungura firigo akabona harimo inkwavu it's okay nagura inyama akabona inyama z'inka nta kindi zivanze nacyo it's okay ya uyu munsi biravunanyemo ko birasaba amafaranga kera abantu twabikoraga tubivangavanga ariko iterambere aho rigeze leta iradukangurira gukora ibintu bisa neza nta kuvanga ibintu kuko hari utarya ihene akarya inkoko hari utarya inkoko akarya inyama z'inka n'umuvangira rero yageza mu rugo akumva harimo umwuka w'inyama z'inkoko kandi atazirya arabyanga ntago ari bubikunde urategereza akazagaruka umubure rero uyu munsi namara impungenge abantu nibaze bakore busheri z'icyerekezo bakore busheri nziza bakore busheri zagutse zifite isuku ziri ahantu heza hagaragara abakiriya bazababona ni ukuvuga ngo impungenge bamumara ni uko abakiriya nta kabuza bazaboneka oya abakiriya bazaboneka iyo ukoze ibintu byiza abakiriya baraza nakubwiye ngo karite katite disipurine urumva aricyo nise kasitoma keya urumva isuku nta mukiriya waha ibintu byiza umwubashye byuzuye bifite biri ku rwego rwiza ngo abure kugaruka niyo yagenda akajya guhahira ahandi byanga bikunze aragaruka kuko niba wahaye umuntu ibintu byiza byuzuye biri karite umwubashye ukabimuhera ahantu heza ibyo bintu ubashije kubikora hari mugenzi wawe utazagira gute utazashobora kubyubahiriza igihe wowe ubashije kubyubahiriza aragaruka nta kabuza ndagushimiye cyane mu by'ukuri watuganirije neza cyane abo nakubaza nk'uko wavuze ngo delivery y'abantu bari aho hafi umuntu ashobora kuba ari ahantu kure runaka tuvuga ariko ari muri Kigali transport wenda ari yiwe ntago mwamuderivaringira ibintu bye bikaba byamugeraho inyama cyangwa se izo nkoko cyangwa n'izindi serivisi yaba akeneye ntabwo mwashobora kubikora uyu munsi dufite abakiriya nubwo ntabavuzeho dufite abakiriya Nyabugogo kandi ni ku ibagiro wumve ukuntu bitangaje nk'umusaza Munyanyindi ni inshuti yanjye ukorera hano muri iri soko rishyashya ryo haraguru ya gare muhundamahoro ya ajya amagara akambwira ati za nyama nziza zimwe utogosa ugahita wumva rwose ni inyama utetse ndazishaka zigahumura ndashaka ikiro cy'inyama cyangwa ndashaka bibiri none se muze ko ikiro cy'inyama ibiro bibiri delivery yo kuza Nyabugogo ko inyungu ziraba zirangiye ati ngiye kubera ukuntu ibintu byuzuye kandi byiza nta kibazo ufata ikarita n'amafaranga 500 ndayongeraho uwo ni umukiriya wenda ushobora gufata ibintu bikeya ariko uyu munsi hari umucyo ushobora kutubwira ngo ngiye mfite resitora Nyabugogo muzajya munzanira inyama ibiri 10
biri 10 nitureba nitureba kunyungu y'ibiri 10 turaza gusanga yakubye wa muntu w'icyuro kimwe inyungu twabonaga kuri wa muntu w'icyuro kimwe zikubye icyuro 10 aho rwose tuzazimuzanira nta charging zo kuvuga ngo amatike ibiki tuzazimuzanira kimironko imunsi twafite abakiriya baduhamagara dufite abakiriya mu murenge wa Nduba ahazwi nka Gasanze dufite abakiriya hano ku Kiramba dufite abakiriya Kacyiro ibyo byose mvuga ntago ari ubwiyemezi ntago ari ukubeshya uzabishaka azaze tuganire mvugane n'umukiriya muhamagare azumva umukiriya ari azumva umukiriya aherereye nta kindi ni bya bintu byuzuye ni bya bintu bifite isuku ni wa mutima mwiza wamwakiranye nizanyama ziryoshye z'inyarwanda zimwe utogose utagombere kujya gukiramo za magi inyama uzatogusa gusa ugakatiramo igitunguru n'umunyu ukumva zikoze boilo ya bye niza kubwira ngo nzanira za nyama nubwo bigoye zirahenze nibyo ariyo tubwira abakiriya cyangwa abaturage nababyumve buri umuntu wacuruje inyama zinubura n'umuntu wacuruje inyama yavuye mu cyaro ya nyama yarishije buri ntabwo tuzirangura kintu ziba zihenze ariko kubera ko tutavanga ibiciro twemera kunguka makeya abakiriya bacu tukagera gute tukaziba ariko nitubaka amafaranga twabara uyu munsi ukiro cy'inyama kigeze ku 2500 nitujya kurangura mwibagiro wenda inyama twaziranguye ibihumbi 3800 3700 hari uwafashe yayindi ntuburano hari uwafashe yayindi imbyaro zashizemo kuko itakibyara yabaye nk'umukoba nayirangura ibihumbi 3000 araza nge njya kugurisha inyama 4500 uwari buzigurishe bine nagukaturira urize ngo ahangoka ngo we ngurahenda ariko buriya gukaturiye kubera impamvu ahubwo manza bibaze ngo kuki njyewe nsimbaraye kuri cya giciro cya 4500 niye impamvu nuwe mwihariko nawe manza ubikompara urebe byanga bikunze rero ibyiza birahenda akeza karigura ariko ku kijyanye n'abakiriya bacu aho baba bari hose baduhamagare tuzabageraho waba uri Nyamirambo duhamagare tugirane negotiation tuvugane ibiciro tuvugane uko tuzaguha inyama tukubwire ubwoko tuzaguha twiteguye kukugeraho nta kibazo iyo byo ari biro bibiri mwaza twaza nakubwiye ko ubwumvikane buri hagati yawe ukeneye ibyo tukuzanira natwe tubikuzanira mufite umwihariko pe wamfasha ugaha nimero zawe abadukurikiye kugira ngo uwagukenera wese ahari hose ku buryo wabasha kumugezaho serivisi nimero zanjye ngewe tuvugana uyu munsi Maniragwa Jean Paul nimero yanjye ni 078 95 70 611 ndazisubiramo ni 078 95 75 611 611 izo nizo nimero za buri munsi dukoresha hanyuma twatanga indi nimero y'umuntu umwe cyangwa se abantu babiri mu bo dukorana nabo nimero za kontabure faina nigena ni 078 72 78 77 nabasubiriramo cyane ko akunze no kuba ari ku kazi yego akunze kuba ari ku kazi cyane 78 94 77 82 82 77 77 izo nimero uko byagenda kose umpamagaye ukambura wamuhamagara yakwitaba muri make rero ndagushimiye cyane ku bwa serivisi utanga nubwo tutavuze no kuri busheri kuri brangeri ariko ndizera ko nabyo bimeze neza kandi byavuye kuri iyo busheri of course bimeze neza nkuko uvuze ngo nitwabivuzeho twavuze kuri busheri ariko na brangeri bimeze neza brangeri nayikuye mu nyama nta credit nigeze naka ni inyungu zavuye muri busheri uyu munsi brangeri nayo irimo kongera igahindukira ikaba umukiriya wa busheri bariho barakora amasambusa y'inyama bariho barakora amapeviande bariho barakora baga bariho barakora bret bariho barakora ibintu byinshi bitandukanye bikorwa mu nyama ibyo byose za nyama arahindukira bakagira gute bakaza kuzigura hehe muri ya busheri ubwabyo urumva gukora business ikuntu biryoshye iyo ukora business imana ikaguha umugisha utangira no kwibera umukiriya wowe ubwawe ukajyuza kwihahira kuko uyu munsi dufite brangeri yitwa family bakery irimo kujya guhaha
inyama muri kindness hari nibindi duteganya gukora hari bar resto hari byinshi bihari bizongera bigagaruka bikaza gusupportinga cyangwa bikaza kubera umukiriya n'ubundi byabindi byabibyaye Chawuzi gutekereza neza cyane kandi ndagusabira umugisha ku Mana Imana ikomeze byagure byaguke bigere no mutundi turere ugire amashami mu bihugu hose byimuke bive mu gihugu hagati byambuke n'igihugu cyacu Ya urakoze cyane So rero reka nkushimire wo abanye natwe kuva ikiganiro gitangiye kikaba kigeze ku musozo nabaza Jean Paul hari ikindi kintu wabwira abagukurikiye kugira ngo tube twabasoreza hanyuma dukomeza ibindi murakoze ndabashimiye kubwo ikiganiro twagiranye tukaganira kuri business byari inzozi zanjye kugira ngo ntambutse message ikintu cya mbere muri iki kiganiro nishimiye nuko hari abantu nekereza neza ko bamaje kwakira ko gukora business bishoboka umvisha hano nahereye natangiye nkura rukomo mu karere ka Nyagatare ibiro bitanu kuri rifuti nigendera nitemberera biva ku biro bitanu bijya kuri makumyabiri biva kuri makumyabiri bijya kuri mirongo itanu ntekereza noneho gufungura stand yahonkorera n'ibikoresho icyo nishimira nuko hari abantu kandi nta kredi nta kredi urumva aho nahereye ibiro bitanu ntabwo wapfa kubyakira kredi ibiro bitanu ni amafaranga makeya cyane ko icyo gihe nta nubwo byari byagatumbagiye ibiciro ndagira ngo rero bashire impungenge abo nagiriye inama bakomeze nabo bagira abandi inama nabanyumvishije nabo baze mbagira inama ndabashimiye namwe mwamaye ikiganiro kandi nshimiye abakiriya banjye bakurikira iki kiganiro cyangwa se bazagikurikira cyane ko nanabonye n'umwanya wo kubasabamo imbabazi bambabarire bongere bangarukire abagiye Jean Paul ndahari ndacyari wa wundi serivisi ni za zindi ndetse hari udushya twishi hari icyumweru twahariye abakiriya tuzabibatangariza icyo cyumweru hari ibikorwa bizakorerwamo buri mukiriya uhakandagiye yaba umushyashya cyangwa uwo tumaranye igihe wowe n'umwihariko wacu nibyo nakubwiye ngo dufite umwihariko hari icyumweru cyahariwe abakiriya icyo cyumweru cyahariwe abakiriya ibyo dutekereza gukora uyu munsi kubivuga gutya ntabwo nkopeje bagenzi bacu banakopeye baba bakopeye ibyubaka igihugu baba bakopeye ibyubaka business ariko hari uko twateguye icyumweru cyahariwe abakiriya kandi uyu mwaka utararangira ntekereza ko tuzagira gute ko tuzabikora murakoze cyane rero kubw'iki kiganiro ndabashimiye cyane namwe Imana ibahe umugisha wo gukomeza gutambutsa message z'ibikorwa by'abantu batandukanye mu buzima bwa buri munsi murakoze cyane nawe rero twabanye kuva ikiganiro gitangiye kikaba kigeze ku musozo wakoze cyane nkubwira ngo niba uri mushyashya ukaba wakunze ibiganiro kora subscribe kandi nimba warayikoze wibuke gukora like usharinge kuri bagenzi bawe nabo babashe kunguka ubwenge sirituko harimo kuba wakora business nawe ukaba wakwiteza imbere mu gihe nta kazi ufite ibi bintu ni byiza niba byaravuyemo inzu ukaba utuye mu mujyi wa Kigali ukaba hari izindi serivisi ukaba uhemba abakozi wavanye abantu mu bushomeri ibyo ni ibintu bikomeye cyane respect kuri wowe ubwo rero wowe wabanye natwe Imana iguhe umugisha ihire imirimo y'amaboko yawe turagukunda cyane iyi ni KTV ngitwabanaga ni ngiye Kamere Dalila naho ubutaha ciao